Wewe unatisha kama nini, wakufanana na wewe hakuna. Wewe ni Mungu wa kuokoa, wakufanana na wewe hakuna. Nasikia sauti malaika wanaimba, wakufanana na wewe hakuna. Makerubi wanaimba, maserafi wanaimba, wakufanana na wewe hakuna. Wakufanana, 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 wakufanana na wewe hakuna. Wakufanana, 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 wakufanana na wewe hakuna. Hakuna kama wewe Jehova, Yehoshua, Sikenu. Hakuna kama wewe Jehova, Yehoshua, Sikenu. Umetukuka Bwana, umetukuka, wakufanana na wewe hakuna. Falme mkuu Yesu, Falme mkuu Yesu, wakufanana na wewe, wakufanana na Yesu hakuna. Umetukuka Bwana, umetukuka, wakufanana na wewe hakuna. Falme mkuu Yesu, wakufanana na wewe hakuna. Wakufanana, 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 wakufanana na wewe hakuna. Wakufanana, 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 wakufanana na wewe hakuna. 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 Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Yes. Wewe ni Bwana Mungu wetu, unatosha tena unaenea Bwana. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ona njia wakufanana na wewe hakuna. Sindo zako Mungu za upasua mauta. Yo, haleluya. Wakufanana na wewe
hakuna nasikia sauti wanyama wanaimba wakufanana na wewe, hakuna ozo wenguni wanyama majina. Mungu wa mianga, Yo Baba, jua na mwezi, wakufanana na wewe, hakuna wakufanana, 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 wakufanana na wewe, hakuna wakufanana, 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 wakufanana na wewe, hakuna oh, hakuna wakufanana na Yesu, hayupo wakufanana na wewe, hakuna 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 wakufanana. Yo, thank you Jesus. Wakufanana na wewe, hakuna wakufanana, wakufanana, wakufanana. Oh, hakuna aliye kama wewe Bwana. Yo Baba, hakuna wakufanana, wakufanana, wakufanana na Yesu, wakufanana na wewe, hakuna wakufanana, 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 wakufanana na yeye, hakuna. Oh, thank you Jesus. Merci Seigneur Jésus, tu es le seul sur la terre comme au ciel. Wakufanana, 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 wakufanana na wewe, hakuna. Hallelujah, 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 hallelujah. Aha, Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, ninayo shukrani tena siku ya leo ya kupata nafasi kama na hii ya kuzungumza nanyi neno la Mungu. Nilikuwa nimeingia katika hii wakati ya kuimbia Mungu. Wakati mwingine nasikia kama moyo wangu unafurahi ninapokuwa namwimbia Bwana. Yo, hallelujah. Mwimbaji anasema hakuna wa kufanana na Mungu, hakuna wa kufanana na Yesu, nta wagereranya naye. Yesu arihariye, Yesu ari wenyine. Hallelujah. Nta usa nawe, nawe twamugereranya, nta ukomeye nkawe, nta ukora nkawe. Iyo ntekereje ino ndirimbo iramfasha cyane, niyo mpamvu nayitinzeho kuko numvaga nshaka kuyiririmbiramo, nshaka gutangiramo kibwiriza cyane ngiye kuvuga. Yo, hallelujah. Nta uhwanye na Yesu, nta usa nawe, nta ukora nkawe, nta ufite urukundo ngurwe. Thank you Jesus. Hallelujah. Ndakuramukije aho werereye hose, majyepfo, majyaruguru, burengerazuba n'iburasirazuba igihugu cy'u Rwanda.
abantu mubarizwa mu bihugu bya East African Community, abantu mubarizwa mu bihugu bya Afrika, umugabane wa Afrika, abari hanze ya Afrika, abo muri buze kungurikira, Uwiteka abahe umugisha. Na wasalimu nyote pale ambapo mlipo, ndugu wanaoko katika nchi ya Rwanda, mashariki, kaskazini, kusini na magharibi ya nchi ya Rwanda. Nyote na wasalimu, na wale ambao mnakuwa katika bara la Afrika, na wale mnakuwa katika eneo za nje ya bara ya Afrika, na wasalimu katika jina la Yesu. Ninapopata hii nafasi, ndio nafasi ambayo ninayo. Najua wakati mwingine kila kitu kina wakati wake. Mchungaji ambaye nilikuwa na kanisa lakini likafungwa, na hawezi ambia Mungu ati kanisa limefungwa, sababu Mungu hatumiki na majengo. Mungu anatumika na watu aliowachagua, tena anawatumia vile anataka. Na mimi ni mmoja wapo ya wale ambao tuko tayari kuifanya kazi ya Mungu, angalau ni sehemu gani. Na kwa vile hakujapatikana uwezo na vifaa, ninatumia simu, lakini najua kwa nyakati zingine tutatumia kamera na vyombo vingine vinavyofaa. Najua Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya kuipanua injili. Cyo navugaga mu gihe ngiki ndimo ndavugira hano, ndi umushumba ariko itorero barazifunze, turabizi. Ariko Imana ntabwo ikangwa nuko bafunze insengero, kuko Imana ntabwo ikorera n'ibikuta cyangwa se n'amadenomination cyangwa se ingingi tureba. Imana ikorera mu bantu yatoranije, kandi ikabikora ibyo ishaka. So ndi umwe mu batoranijwe cyangwa se mu biteguye gukorera mu buryo bwose Imana ishaka, kuko ntabwo Imana yahagaritse gukora, irakora kugeza n'uyu munsi. Je ndi umuhamya, ndayibona buri uko umunsi usimburana n'undi, ndayibona n'amaso yanjye, nkabona ikora, nkabona ikiza, nkabona ihindura amateka, nkabona irema ubuzima. Oh haleluya, njya mbibona. Ntabwo ari Imana banganiririza, ntabwo ari Imana bambwira amateka yayo, njyewe amateka yayo ndayavuga kuko nyabona. Wowe utarabibona, ibyo birakureba, ariko ndagushishikariza gushaka kubona Imana, kandi ntutegereze ko bayikuhatira kuyibona. Ukwiye gushaka kuyibona mu kwizera kwawe, kandi ibyiringiro byawe bizamure, ubone Imana muri wowe, ikorera muri wowe, kuko nta wundi muntu uzayikwereka, ni wowe bwawe. Nta wundi muntu uzakuratira Imana, ni wowe ugomba kumenya imbaraga ikoresha mu buzima bwawe. Haleluya. Imana yahabwa icyubahiro cyane, kandi ishimwe kuko ni Imana yacu. Ndasoma mu gitabo cha Yeremiya ibice 31. Haleluya. Yeremiya ibice byawo 30. Yeremiya 31 tafadhali, mstari wake wa 15. Yeremiya 33 mstari wake wa 15 hadi kushuka chini kidogo. Cyangwa se Yeremiya bice bya 31 murongo wa 15. Ndasoma mu ndimi ebyiri kugira ngo abashoboye kunyumva banyumve.
Yeremia 31 mstari wa 15 hadi 16 na 17 inasema hivi. Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi. Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, maana macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Amen. Nirudilie tena. 15. Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi. Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea tena mpaka wao wenyewe. Amen. Haleluya. Yesu ni Bwana. Wacha tusome tena katika kitabu cha Luka sura yake ya 7 mstari wa 11. Luka 7 mstari wa 11. Tusome wote. Luka 7 mstari wa 11 inasema hivi. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipoikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anayechukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Amina. Haleluya. Mungu akubariki kwenye huku na nifuata saa hii. Acha nisome kwa lugha ya Kinyarwanda. Tutasoma katika kitabu cha Yeremia, ama tugiye gusoma mu kitabu cha Yeremia bice byaho 31 twahera ku murongo wa 17. Haravuga ngo, uku ni Uwiteka avuga ati, ijwi ryumvikaniye i Rama ry'umuborogo no kurira gushavuye, ni rya Rasheli. Yaririraga abana be, yanga guhozwa ku bwabo kuko batakiriho. Uku ni Uwiteka avuga ati, hoza ijwi ryawe we kuboroga, n'amaso yawe ye gushokamo amarira,
kuko umurimo wawe uzaguhesha ingororano. Ni ku Uwiteka avuga, kandi bazagaruka bave mu gihugu cy'ababisha, kuko hariho ibyiringiro by'amaherezo yawe, kandi abana bawe bazagaruka mu rugabano rwawe, niko Uwiteka avuga. Luka bice 7 murongo waho wa 11. Luka bice 7 murongo wa 11. Aravuga ngo, bukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini, abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe. Ageze hafi y'irembo y'umudugudu, ahura n'abikorera ikiriba wari wapfuye, yari umwana w'ikinege, kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje. Umwami Yesu amubonye, amugirira imbabazi, aramubwira ati, wirira. Yegera ikiriba agikoraho. Abakikoreye barahagarara. Ati, muhungu, ndagutegetse byuka. Wari upfuye arabaduka, atangira kuvuga. Yesu amusubiza nyina, amina. Haleluya. Mwami Yesu nashimwe cyane. Ngiye kuganira ku jambo rivuga wirira. Reka kuboroga, hagarika kurira. Aya magambo ndifuza yuko tuyaganiraho. N'ubu ndaza gukoresha igihe kinini, ariko ndashaka yuko tuyaganiraho, kandi tuyaganireho tubishaka, kandi wowe uri buze kuntega amatwi uze kubyumva. Iri jambo mu gitabo cya Yeremiya turabona uburyo ngo Rasheli yararize igihe kirekire, arira, yanga guhozwa, arahogora, araboroga. Hari ibintu byinshi biriza umuntu. Hari umuntu urira kuko yabuze akazi, hari umuntu urira kuko bamwirukanye mu rugo, mu nzu, hari umuntu urira kubera yuko atandukanye n'umugabo cyangwa n'umugore, hari umuntu urira kubera yuko uwo yakundaga yamusize, amarira akaza. Hari umuntu urira kuko yabuze umuntu yakundaga, yapfuye cyangwa se yavuye mu mubiri. Umuntu arizwa na byinshi. Umuntu ashobora guhemukira ari inshuti yawe wizeraga, washiragaho umutima, akaguhemukira mu buryo butunguranye utamukekaga ko yaguhemukira, bigatuma urira. Ngiye nkunda kuvuga kenshi, umwanzi w'umuntu ntabwo ari uriya wikanga ko ari umwanzi wawe, ntabwo ari uriya uhisha amabanga yawe, ntabwo ari uriya uhora wikanga igihe cyose umubonye ugashaka inzira unyuramo. Umwanzi wawe ntabwo ari uriya iyo ugiye kurya ukagenda kwifungirana mu nzu. Umwanzi wawe ntabwo ari uriya wanga gusangira nawe ngo atakuroga. Umwanzi wawe, niko naongea juu ya adui. Umwanzi wawe ntabwo ari uriya urimo guhanga amaso, ukanabuza abana bawe ntibazamuvugishe, ukabuza abantu bawe kumwegera, ukabuza abo wegera bose kumva yuko bamwegera. Abo ngabo si bo banzi bawe, si bo mwanzi wawe. Umwanzi wawe ni umuntu muhorana, ni umuntu uri kumwe nawe, ni umuntu ushyiramo ibyiringiro byawe, ni umuntu uhaye umutima wawe.
ni muntu wubatsemo icyizere cyawe, niwe mwanzi wawe, kuko niwe gusenya, niwe ukurimbura uhagaze, kuko arakumenya, akagusobanukirwa, akakwinjirira, afite inzira nyinshi afite kuri wowe zo gukushira hasi, kuko akuzi kuva ku mutwe kuza ku birenge. Ni wa muntu wumva yuko ari inshuti yawe y'amagara. Ni wa muntu uhereza umutima wawe. Twagiye dukora amakosa, kimwe nuko bamwe twabaye akato tukiyegereza abandi, ariko mu by'ukuri umuntu ugusenya ntago umuzi. Siho ndi nimo ndavuge ku byo kurira, hagarika kurira. Ibirimo kukuriza ni byinshi, reka kurira. Ngo Rasheli ararira, araboroga, arizwa nuko yabuze abana be, ngo yanga guhozwa, nguko nawe wanze guhozwa, wababajwe n'umukunzi wawe. Iyo tugeze ku bakunzi byo ni igitangaza, ko hari igihe wimariramo umuntu ukamukunda ukumva yuko niwe iherezo ryawe, ariko ejo akakuriza ugatungurwa n'icyo, ugasanga icyo wibwiraga atari ko ameze. Icyizere wari umushizemo, icyo wari umutezeho si cyo akwereka. Wowe urimo kurizwa no gusenywa n'umukunzi, yagarike, menya ubuzima bwawe. Haleluya. Umuntu ashobora kurizwa n'umwana yabyaye, umwana akakubabaza. Umuntu ashobora kurizwa n'umugabo yashatse, umuntu ashobora kurizwa n'umugore yashatse, ushobora kurizwa n'akazi ukora, ushobora kurizwa n'ubuzima uhagazemo igihe kirekire, ushobora kurizwa na byinshi. Ariko ndakubwira ngo hagarika ibyo. Nta mpamvu yo kurira igihe kinini, nta mpamvu yo kwihemukira ku giti cyawe, kuko naho warira ntabwo usubiza inyuma filime umaze kunyuramo. Haleluya. Filime umaze kunyuramo, amarira yawe ntabwo ari we yasubiza inyuma. Urarira, ubabare, umutima wawe usenyuke, umutima wawe umenagurike, umubiri wawe uhazaharire, uhangayike gusa. Reka kurira. Nimvuga ibi ngibi, ndashaka yuko nyumva neza. Hagarika kurira, ibikuriza bireke, bishire hasi. Rasheli ngo yararize, ariko ngo yanga guhozwa. Reka mabwire bene data, umuntu utaragera mu isomo ntabwo amenya ibyigishirizwamo. Umuntu utarapfusha ntabwo amenya umuntu urira kuko yafushije impamvu arira. Umuntu batarirukana ku ishuri ntamenye impamvu bamwirukana ku ishuri. Umuntu utaratsindwa, tarakora matematike ntabwo amenye uburyo matematike igorana nuko wayitsindwa. Umuntu bataratuka ntabwo amenye ko ibitutsi biryana. Haleluya. Umuntu utarahemukirwa, utaragira mu isomo ryo guhemukirwa, ntamenya guhemuka icyo bivuga. Ariko ndavuga ngo n'ubu biriya byose bitubaho, bituberaho impamvu. Imana ibishaka yuko tugira ibyo tumenya, Imana ibishaka yuko tugira ibyo tunguka, Imana ibishaka yuko tuva mu rwego rumwe tujye mu rundi. Reka ngubwire kandi yuko mu minsi yose y'ubuzima bwacu n'amashuri turiga, kandi mwarimu wawe uhorana nawe, mwarimu wawe uri kumwe nawe. Imana kandi igihindura abarimu. Imana iduhindurira abarimu. Yaba ari umwana, ejo akaza ari umugore, ejo akaza ari umugabo, ejo akaza ubuzima bubi, ejo akaza ubukode, ejo akaba ufite inzu ariko ukayibabariramo, ejo ukaba ufite imodoka ariko ikakuzanira, ejo ukaba
tufite abarimu benshi. Abarimu bahora Imana ihora basimbuza ku buzima bwacu, buri uko tuhinduye etape Imana nayisimbuza abarimu. Ariko ngo Rasheli ararira araboroga, yanga guhozwa. Ariko iteka mureba mu cyizere, arabura ngo humura, abo ngabo babuze bazongera bagaruke. Abo ngabo babuze, abo ngabo batakaye, abo ngabo bapfuye, abo ngabo bazimiye, abo ngabo yo haleluya, bya bihombo wagize, ubutunzi wabuze, inshuti wabuze, hari igihe Uwiteka azongera bakusanye, yongere bagaruke mu rugabano rwabo. Yo haleluya, Uwiteka gukoreho, Uwiteka gusange, aguhoze urimo kurira. Reka kurira, tuza, rekera Imana ikore, igira icyo ikora ku buzima bwawe, kuko niyo yonyine ifite icyo izakora kuri ibyo ngibyo urimo urabona. Bibiliya yanjye mu gitabo cya Luka aravuga ngo Yesu ngo yinjira mu irembo ry'umujyi wa Nayini, umudugudu wa Nayini. Agezemo ngo ahura n'abantu bagiye gushingura. Ahuye n'abantu bagiye gushingura, yari umugore w'umupfakazi aherekejwe n'abantu bo mu mudugudu, bagiye gushingura umwana we w'ikinege. Niwe umwe yari afite, niwe umwana umwe yari afite. Haleluya, niwe wenyine. Yesu nashimwe cyane. Niwe wenyine, niwe yari icyizere cye, niwe yumvaga yuko azakora ibyo se yatakoze. Ariko bitunguranye umwana arapfa. Hahandi umuntu ashira umutima, igihe cyose aradutungura. Umwana arapfa. Yesu ahuye nabo barimo baragenda, n'ubu yaherekejwe n'abantu benshi, ntabwo byamubujije kurira. N'ubu ugoswe n'abantu benshi, wumva yuko ari inshuti, siko bose bazi amarira yawe, sinako bose bayaguhoza. Hari abantu bakuri bugufi utekereza yuko bagufasha cyangwa se baguhumuriza, ahubwo bagufasha kurira. Bagenda bagakanda ku gisebe ufite, bakongera bakagikandaho. Aho navukiye muri Kongo, hari abantu nzi neza ko babizi. Hari abantu bashobora kuza ikiriyo muragitangiye kigeze hagati, akaza akongera akarira, akatangira ikiriyo bubisi, ikiriyo kigasubira rudubi, ibisebe bikongera bikavirirana. Hari abantu batugose, twegeza bugufi bwacu, tuzi ko barimo baradufasha, tuzi ko barimo baratwegera, ariko bagenda bagakanda ku bisebe, bagakanda ku bibyimba, bikongera bikavirirana. Wari wamaze kubyibagirwa bagakongera bagagukanda. Abo ngabo duhorana nabo, kandi ntago uzabahunga, kuko nibo barimu bawe. Uyu mugore rero yarazi yuko bamuherekeje, baramuherekeza bamutabaye nyine, nguko twese tutabarwa, nguko twese tutabara. Iyo ngeze ahantu batabaye, njya mbona bamwe baje kureba ibyabaye, abandi bakaza basa nabo bafashe umwanya mwiza wo kuvugira ku muntu wapfuye, umuntu mwabanaga nabi, ukamuvuga ibigwi. Umuntu utavugishaga ukagura indabo z'ibihumbi 30, 50 ukazitangaho. Umuntu utegeraga uwo munsi ukahaboneka, ubone gusa uko bamushyira mu itaka. Hari abandi nyambona baherekeje bakagera aho irimbi riri, bakajya kwishakira utubari turi bugufi n'aho botsa amabroshete, bakabanza bakirira kuri za broshete no kunywa uducupa. Ariko bari muri delegation yo kujya gushingura, na
iyo wabuze we akubonye muri delegation akubona ko runaka yanabaye, ariko yakageza kuri terrain kigendera mu kabari kugeza igihe bari gusohoreza gahunda yo gushingura. Ibyo narabibonye, ni amasomo nayo. Narabonye umuntu wakwifurizaga n'ubundi kubona wapfuye asaba ijambo yo kugushimira no kukuvuga neza. Hari ikintu kimwe nifuza kuvuga ahanga mbere yuko nsoza. Nimba ufite umugabo uzamuvuga ibyiza akiriho, nimba ufite umugore muvuge byiza akiriho, mugirire byiza akiriho, mukunde akiriho, kuko duhura n'amasurprise mu buzima iyo tugeze ku irimbi. Umuntu yavumaga mugenzi we akifuza yuko atanabaho, ariko akagera hariya akamuvuga ibigwi. Bene data, Imana ntabwo ibikwishimiye, ntabwo aba yishimiye ibyo dukora twebwe abantu. Tuba tugaragaje imitima itari sawa na mbere y'Imana. Uyu mugore rero yari aherekejwe n'umudugudu n'abantu bo mu mudugudu. Baramuherekeza, ariko uburibwe yari afite nta muntu wari bufite. Ushobora kubona ufite igisebe ku mubiri wawe nkumva impuhwe ziramfasha, nkumva rwose ngize ikibazo muri njye, ariko ntago numva uburibwe urimo kumva wowe. Nyiri uburibwe ni wowe. Uyu mugore yari ari kumwe n'abantu benshi, ariko uwari ufite ikibazo ntabwo ari bari abantu bose, kuko bari bagiye kumuherekeza kugira ngo bashingure umuntu batahe. Ariko uwo muntu, uyu mugore ni wari ufite ikibazo, kuko yari agiye gusiga umuntu umwe yari afite mu buzima. Haleluya, yari agiye kumushyira aho ngaho. Muri we yari agiye avuga mu mutima we, ubu ngiye kubaho njyenyine, ngiye kuba mu buzima nta muntu mbaza, narwara nta muntu uzabimenya, napfuye nta muntu uzabimenya, ngiye kubaho nta muntu ngirira impuhwe. We yari agiye aherekeje umuntu yumva yuko abuze umuntu w'ingenzi mu buzima bwe. Imana idutabare cyane. Abuze umuntu w'umumaro atazongera kubona, nta muntu yamusimbuza. Icyuho agiye kubona nta wundi wagifata, waziba kiriya cyuho. Yaherekeje kujya gushingura umwana afite intimba ku mutima. Ntabwo uko yariraga niko abandi bariraga. Niyo mpamvu Yesu yageze, nubwo atarazi nyiri umwana, ariko yamubonye ahita yibwira uwo ari we, ahita abona intimba afite mu mutima we, ahita abona akababaro afite mu mutima we. Aramwegera ngo amwumvire imbabazi, aramubwira ngo wirira. Ndashima Yesu kuko iyo avuze ngo wirira azanye igisubizo kizima. Iyo Yesu wavuze ngo wirira, ntabwo abivuga mu magambo gusa, araza koko akaguhoza, akaguhumuriza. Iyo Yesu aje kuguhoza, we ntabwo ameze nkatwe. Nguhoza uyu munsi, ejo ngabigucurira naguhojeje. Yesu ntabwo ameze nkatwe. Imana yacu ishimwe. Yesu wacu ntabwo icyubahiro. Yesu aramubwira ngo wirira, wirira mugore, wirira, wirira. Haleluya, wirira. Nawe aho urimo kunyumva none wirira. Yesu arakubwiye ngo wirira. Ntabwo byarangiriye aho, ngo asanga bafite cya kiriba cyangwa isanduku, arayikoraho. Abari bayikoreye barahagarara. Autority ya Yesu irabahagarika. Ubundi mu buryo tuzi mu muco, na feruje ihereza inzira umurambo, ariko Yesu yarayihagaritse. Ubundi umurambo ntabwo wahagarikwa na buri wese, na polisi zirubaha, ariko Yesu arahagarara ayikoraho. Abantu barumvira, kuko ari umwami waje kugira icyo akora. Haleluya. Aravuga ngo, wa musore we, wa muhungu we, ndagutegetse byuka. Uwiteka azategeka ibyawe, azategeka ibyapfuye ku buzima bwawe byongere bizuke, azategeka ababuze ku buzima bwawe bongere bagaruke, azategeka bakwirengagije bongere bibuke yuko hari. Haleluya.
abakwibagiwe bongere bibuke yuko hari Uwiteka azategeka indwara ikuzahaje ikuvemo. Uwiteka azategeka ubukene bukurimo busohoke. Uwiteka ategeke amagambo menshi akugose, akubuza amahoro, akurekure. Abantu bakuhagurukiye baceceke, abantu bakumanitse ku mihanda bakurekure. Uwiteka azategeke. Yesu aze akwiyereke mu mudugudu. Oh haleluya. Bene data n'amagambo menshi mfite numva nakurekeraho, ariko ngubwiye ngo humura, Yesu agufitiye umugambi. Ibyo ngibyo urimo urabona Uwiteka afite icyo azabikoraho. Humura, data arahari. Humura, Imana ntawe yagiye, iracyafite icyo izakora ku mibereho yawe. Komera kandi ushikame. Yo haleluya. Imana izakugirira neza. Imana izakufungurira amarembo y'ijuru. Uzabona Imana mu buzima bwawe. N'ubu urimo kubona nta busobanuro bw'ubuzima ufite nonaha, ariko yibuka ko Yesu ntawe yagiye, yarapfuye arazuka, ni muzima kuri wowe. Ni wowe wenyine ukufitiye impuhwe, ni wowe wenyine wabasha kurema ibyiringiro, ni wowe wenyine wabasha kuguhindurira amateka yawe. Uyu munsi abantu barakwibagirwa ariko bazakwibuka. Uyu munsi abantu baragutaye ariko bazakugarukaho. Thank you Jesus. Imana igukoreho, igukozeho ikiganza. Data ndagushimiye, ndakunezerewe uyu mwanya wa none, uyu munsi wa none wampaye kugira ngo mvugane n'ubwoko bwawe. Buri wese wanyumvise, reka mwami umusange, reka data umugenderere, reka Uwiteka umukozeho ikiganza cyawe. Tegeka byanze guhinduka kuri we. Abarwayi mwami bakoreho, ubahe gukira. Abarimo kurizwa n'ibibazo bitandukanye, ubagereho mu izina rya Yesu. Imbabazi zawe zibabonekeho, ubuntu bwawe bubagaragareho. Natuye umugisha wawe ku bantu bangurikiye, natuye umugisha ku bantu bari buze gusangiza abandi ubutumwa. Mu izina rya Yesu imenyekane yuko uri Imana kandi yuko wabasha gukora. Ishimwe n'icyubahiro byawe, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Hallelujah, yes.